uyu ni umwanya wo kumva no gusobanukirwa ijambo ry'imana mugezwaho n'umuryango w'amatora ubiteri mu rwanda turashima imana kuri iki cyumweru tariki enye ukwezi kwa kane bibiri makumyabiri na rimwe mwese mwese turayifurije pasika nziza iki ni icyumweru cya pasika rero uyu munsi tugenda dusanga iri ry'imana nubwo tudafite umwanya munini ariko turavuga ikintu cy'ingenzi ku ijambo pasika nicyo risobanura umutwe rero w'ijambo ry'imana tubwi dusangire uwo mutwe uravuga uti ubwiru bwa pasika reka dusome mu rwandiko rwa mbere paul yandikiye abakurinto ibice bitanu dusome ku murongo wa gatandatu tugere ku murongo w'umunani kwirata kwanyu si kwiza hano paul ariho aragaya abakirisitu b'umujyi w’i Korinto mu Bugiriki kubera ko kwizera kwabo ntabwo kwari kujyanye n'imyitwarire yabo kwirata kwanyu si kwiza ni muzi y'uko agasemburo gake gatubura irobe ryose nuko nimwizeho umusemburo wa kera kugira ngo mube rishya mube mutakirimo umusemburo wa kera koko kuko pasika yacu yatambwe ari we kirisito nuko rero tujye tuziririza iminsi mikuru tudafite umusemburo wa kera cyangwa umusemburo ari wo ngomwa n'ibibi ahubwo tugire imitsima idasembuwe ariyo kuri no kutaryarya hano paul yandikiye aba korinto bari bahindukiriye ubutumwa bwiza bwa Yesu jesucristo barizera none itorero iravuka mu migi itandukanye bw'iri ke harimo n'umujyi wa korinto ariko ubuzima bwabo bwa kera bugakomeza kubagaragaramo ubuzima bw’igipagani niyo mpamvu paul yabandikiye uru rwandiko rwa mbere arababwira ku byerekeye kuba iroberi cyane uvuga ngo kugira ubugingo bwejejwe nimba mwaravuye mu mwijima wa gipagani n'imigenzo n'imyitwarire n'ubuzima wa gipagani mugahindukira kirisito mukwiye kugaragaramo noneho ibyaremwe bishya mukagira ubuzima bwejejwe kuko harimo ibyaha bari bari mu mbere y'uko bakira ubutumwa bwiza mu ijambo rimwe hano pawurinko babwira ngo gukizwa no guhinduka mu ngeso hano rero yavuze ngo ngo kuziriza pasika bikwiye kuba bijyanye no kuba icyaremogishya no kuba umuntu afite ubugingo bushya kubera yuko pawuro avomye mu isano rya kera ukuntu pasika yizirizwaga cyangwa yizirizwa mu bayuda ivuga ngo pasika ya gikaristo ivoma imizi muri pasika y'abayuda pasika y'abayuda yibutsa igihe rya joro imana yavanye ubwoko bw'abayisilayeri muri Egiputa, bakabaga umwana w'intama udafite intenge inyama z'uwo mwana w'intama bakazirisha imitsima idasembuwe hari byinshi twakavuze n'imboga zisharira n'ibindi ariko dufate ibyo ni bibiri umwana w'intama udafite intenge inyama z'uwo mwana w'intama bakazirisha imitsima idasembuwe igihe cyose rero abisirayeri bahari bamaze kugira ngo isezerano bakomezaga kuziririza uwo munsi wa pasika ubibutsa uburyo kibavuye muri egiputa mu buretwa ariko biratubwira ngo ibi byamenyekanishaga byari igicucu bivuga ngo byamenyekanishaga ibizaba kuri kirisito uriya mwana w'intama bishe muri egiputa yamenyekanishaga kirisito umwana w'imana nzima ariwe uwazitwa umwana w'intama w'imana ukura ibicumuro by'abari mu isi bivuga ngo igihe bicaga umwana w'intama muri irya joro bariho baramenyekanisha urupfu rwa yesu kirisito azitangira abana b'abantu bose kugira ngo abacungura uburetwa bwa Satani abavane mu rupfu abavane mu buretwa kubimba hatazi icyaha hanyuma uriya mutima udasembuwe usobanura ubuzima buzira icyaha umusemburo ni ukuvuga ngo ni icyaha hano rero paul rero ararabwira bati korinto ngo kirisito ariwe pasika wacu ngo kuko pasika yacu yatambwe ariwe kirisito bivuga ngo twebwe rero tutaraba abayuda mu buryo bw'inyama n'amaraso tukaba Yesu ukirisito ngo kirisito niwe pasika yacu yaratambwe ntidukwiye rero twitirirwa kirisito ariko ubuzima bwacu ntibugaragaze itandukaniro hagati ingeso zacu za kera tutaramenya kirisito tutaramwizera tutaramuhindukirira n'ubuzima bwacu bwa none aho twitwa kuturaba kirisito uyu munsi rero isi irizihiriza pasika ariko rero byaje guhinduka gusa umunsi mukuru ibyo bita taradisiyo byahindutse gusa umunsi mukuru usanzwe mu buryo udafite icyo wahinduye mu buzima bw'abantu benshi n'icyo ijambo hano paul rero ariho arashimangira yuko pasika ntabwo ari umunsi mukuru gusa ukwiye kuziririzwa ahubwo no kumenya igitekerezo gihetse uwo munsi mukuru uwo munsi mukuru wa pasika ubwira ubwawo ni uko hashyize imyaka ibihumbi bibiri irenga kirisito yaraje aje kirisito yaratambwe ariko gupfa ku musaraba kugira ngo noneho abamwizera binjire mu bugingo bushya tuvuga ko kirisito amaze imyaka ibihumbi bibiri yaratambwe tuvuga hafi kuko uyu munsi turi mu mwaka ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe inyuma ya kirisito ni ukuvuga ngo rero kirisito yaratambwe ariko kubambwa ku musaraba kugira ngo abamwizera binjire mu bugingo bushya ubugingo bushya buzira icyaha ubugingo bushya buzira imigenzo ya kera ubugingo bushya buzira imigenzo twagenderagamo kera nk'uko isi yayiduhaye nawe ubundi kwizera kwacu ntacukuza bakumaze tukwiye kumenya yuko kuba umukristo ni ukuba harabaye impinduka mu buzima bwacu hari ubuzima bwa kera ariyo bibiri yita ubuzima bw'umwijima ubuzima butarimo ibyiringiro ubuzima bw'urufu ubuzima bw’uburetwa noneho tukinjira rero mu buzima bushya bwo kugendana na kirisito ngo kirisito ngo pasika yacu yaratambwe twebwe ntabwo pasika yacu ari uriya mwana w'intama w'amatungo abisirayeri bishe babaze muri rya joro bavanwa muri egypt hashize imyaka ibihumbi bitatu na magana atanu hafi aho bo bamenyekanishaga pasika y'ukuri ari we kirisito ibi biratubwira ngo ibyabaye ku israel byari igicucu kiba igihe kirisito azaba yaje ibyo bakoraga byose bamenyekanishaga kirisito n’umurimo we n'ingaruka y'uwo murimo we na niyo mpamvu kirisito yafashwe hari kuwa wa gatanu niwo munsi kirisito yafashwe na niwo munsi kirisito yatambwe. hanyuma bibivuga ngo arababazwa pasikariro ni ukuyimenya muri ubwo buryo hariho gufatwa kwa kirisito imibabaro ya kirisito urupfu rwa kirisito no kuzazuka kwa kirisito mu bisanzwe pasika ishingiye ku gitambo ni uvuga ngo ntihari kuba izuka hatabanje kuba urupfu natwe rero tutarakira yesu kirisito twari mu rupfu twari twishwe n'ibyaha byacu kirisito yazanye mu buzima bwacu abizera izuka nkuko pasika yacu ariwe we kirisito yatambwe yapfuye ku musaraba hanyuma umunsi wa gatatu akazuka bapfuye uko niko iyo tumwizeye tuba tuvuye mu rupfu tuba twinjiye mu bugingo bw'izuka nibyo bibiri yita ubugingo bushya uyu munsi rero ntitukwiye kuziriza pasika nk'abantu bayihinduye gusa umunsi mukuru dukwiye kumenya ese pasika isobanura iki mu mugambi w'imana mugari pasika ifitiye ibisobanuro hari pasika y'abayuda hari na pasika y'abakirisito ibyo byombi bihuriye he pasika y'abayuda bibuka igihe bacungurwaga bavanywe muri mu buretwa bamaze mu myaka magana ane na mirongo itatu kandi imana yakoresheje umwana w'intama buri muryango wabaze umwana w'intama udafite intenge inyama z'uwo mwana w'intama bazirisha imitsima idasembuwe ngo ariko ibyo byabaye mu kumenyekanisha pasika rero ya nyayo iriya yari igicucu c'était lombre don notre veritable pak bamenyekanishaga ibizaba kristo rero yaraje giye kigeze nyuma y'imyaka igihumbi na magana atanu bamaze gusangira abamwana w’intama muri egypt bagacungurwa bavanwa mu nzu y'uburetwa uburetwa bwa Farawo ubuzima bubi ubuzima bwo kwiheba abaheburari bari bisirayeri b'icyo gihe nibo bakoresheje mu kubaka imijyi ya egypt ya kera harimo nk'umujyi wa ramesesi babumba amatafari bakoresha imirimo ya imirimo iruhisha ivunisha ibyiringiro byo kubaho k'umuyoboro w'icyo gihe byari nk'imyaka makumyabiri n'itanu mirongo itatu umuntu akaba ashaje akaba apfuye kubera ubuzima bari barimo natwe rero kirisito amaze kuza pawuru yavuze hano ngo niwe pasika yacu yaratambwe rero ntabwo azongera gutambwa ubwa kabiri christo yaje kuba umwana w'intama reka dusome uko yohana yamuvuzeho yohana mubatiza abonye yesu christ dusome mu butumwa bwiza bwa yohana igice cya mbere cya yohana umurongo wa mirongo itatu na gatanu haravuga ngo bukeye bwaho yohana yongera guhagararana be babiri yitegereza yesu agenda aravuga ati nguyu umwana w’intama w'imana ni ukuvuga ngo yohana ahamiriza yesu kirisito amwita umwana w’intama w'imana ariko yari abanje no kumuhamiriza mu gice cya mbere cya yohana nyine ku bihumbi makumyabiri n'icyenda ngo bukeye bwaho abona yesu aza aho ari aravuga ati ngo uyu mwana w’intama w'imana ukuraho ibyaha byabari mu isi uyu ni we navuze nti nyuma yanjye hazaza umugabo unduta ubukuru kuko yahozeho ntarabaho hano yohana yise yesu umwana w'inama w'imana ukura ibyaha byabari mu isi kubera ko iyo hantu mu batiza yabonyeyesu mu mubiri wa ak'umuntu akamwita umwana w'intama ni kubera yuko mu mvugo y'ubuhanuzi ko Yohana yari umuhanuzi nubwo yaje nk'integuza ategura inzira y'umwami ategura ubwoko bw'imana goresiya asange abayisilahire bamwiteguriye bihannye ibyaha bavuye mu nzira zabo zatunganye kugira ngo bakire mesiye wabo wasizwe amavuta kugira ngo abacungure ariko mu bisanzwe uko gucungura isi yose yohana rero mu mvugo y'umwuka ariho arabona muri uwo mugabo w'imyaka mirongo itatu arabonamo wa mwana w'intama abisirayeri babaze muri rya joro muri egiputa umunsi imana yabacungura ikabavana mu maboko ya Farawo nivuga ngo uburyo bw'ubuhanuzi yohana rero urabona mu mwuga ko yesu niwe wa mwana w'intama wishwe kiriya gihe babazi bakamusangira bamurisha imitsima idasembuwe kirisito niwe wa mwana w'intama buri pasika abisirayeri bari bamaze imyaka hafi igihumbi na magana atanu babaga igihe cyose baziriza pasika kuva muri egypto muri rya joro buri mwaka igihe baziriza Pasika babaga umwana w'intama buri muryango wose ukabaga umwana w'intama udafite intenge bamenyekanisha christ ko azaza nk'igitambo cy'imana kubw'ibyaha by'abari mu isi kandi mu itegeko rijyanye n'uwo mwana w'intama bisebe akwiye kubaga cyaraziraga yuko igufa ry'umwana w'intama barivuna na niyo mpamvu yesu ku musaraba bagiye kureba kuko igihe cyose ingozi z'ibibi zamanitswe ku giti kuko nibwo bwari uburyo bwo guhana ingozi z'ibibi igihano cy'urupfu ku giti barazivunaga amaguru kugira ngo bibike iminsi y'uko yapfuye uwo muntu uyu muntu bahanishije igihano cyo gupfa ngo bageze kuri yesu basanga yamaze gucika yamaze gupfa noneho ngo ntibamuvune amaguru nkuko ari umugenzo kugira ngo ibyanditswe byera bisore ngo ntagufa rye na rimwe bizavunwa uyu munsi rero ubwiru bwa pasika ni uko pasika ya gikristo ivoma imizi yayo iri muri pasika y'abayuda ni uko pasika y'abayuda bahacunguwe binyuze mu mwana w’intama imana yabategetse kubaga bakamusangira mu muryango noneho umuryango nimba ari muto ugereranyije n'inyama z'umwana w'intama bashobora gufata bagasangira n'abaturanyi icyo gihe rero abaheburayo bo ntago bari bazi ibyo bariho barakora impakite yabyo icyo gikorwa ko ari igikorwa gihoraho kizaririmbwa mu ijuru ubuziraherezo kuko mu ijuru yohana ahageze mu byo yabonye yabonye umwana w'intama ameze nk'uwishwe yabonye igitambo cya yesu kirisito mu ijuru ni ukuvuga ngo iriya pasika abayuda baziririza kugeza uno munsi bibuke ngo imana yabacunguye iyo bava muri Egiputa cyari igicucu cyo kumenyekanisha pasika y'ukuri ari we yesu kirisito rero igitambo cya yesu ku musaraba gifite agaciro k'ibihe bidashira nubwo isi n’ijuru igihe kimwe bizavaho ariko kiriya gitambo kizakomeza kugira agaciro kacyo iteka n'iteka tutibe tekanite kubera iki kuko nicyo cyatumye imana icungura inyokomuntu imana ikiyunga n'abari mu isi igitambo cya yesu kirisito ni igitambo kizana ubwiyunge hagati y'umunyabyaha n'imana yamuremye niyo mpamvu ubutumwa bwiza bwa yesu kirisito ni ubutumwa bw'ubwiyunge imana irahamagarira abantu muri kirisito nayo ibabarira ibyaha byabo ngo ibyo mwakoze mu butamenya mu rujijo ngo imana yara none itegetse ko abantu bose aho bari hose bihana ngo nibwo butumwa bwiza bwa yesu kirisito uyu munsi rero nashaka kubibutsa iyi pasika y'ukuriki cy'umweru icyumweru cya pasika itariki enye ukwezi kwa kane bibiri makumyabiri na rimwe ntitubere pasika y'umuhango n'umugenzo nk'uko imyaka igenda isatira kugaruka kwa yesu kirisito ariwe pasika yacu yatambwe hashize imyaka hafi ibihumbi bibiri Duha agaciro kayo pasika twitahure mu bwiru bwayo ubwira usuka uvuga ngo ntabwo bishobora kumenyekanwa umuntu abantu ntibabimenya ubwira umwuka igira iki aricyo jambo ryitwa misiteli misitiri mu cyongereza ni ibintu bimenywa n'abo babishuriwe. ni ukuvuga ngo umwuka wera ahishura igitambo cya yesu kirisito ingaruka yacyo ntabwo yesu yishwe nk'uko abandi bose bicwaga ku musaraba icyo gihe baciriwe igihe cyo gupfa yesu kirisito yaje nk'igitambo kugira ngo acungure inyoka umuntu acungure bene adamu abavane munsi y'igitugu cya satani mu bubata bw'icyaha pasikarere ubwira ubwayo ni uko imana yakunze cyane abari mu isi tugitanga umwana wayo w’ikinege ngo atubere wa mwana w'intama ngo ukura ibyaha by'abari mu isi ntabwo twebwe tumeze nk'abayuda baziriza pasika mu gicucu cya pasika y'ukuri twebwe turi muri pasika y'ukuri kuko kirisito wacu niwe mwana w'intama w'ukuri umwana w'intama w'imana ntabwo ari umwana w'intama w'abantu avanwa mu matungo batunze ahubwo ni umwana w'indama w'imana umwana w’intama muntu imana yatanze ntabwo imana yatanze marayika ngo ducungurwe iyo imana yatanze umwana wayo ikinege urwo nirwo rukundo rw'imana urukundo rw'imana rwararenza ibyaha by'abantu niyo mpamvu ijambo rivuga ngo tukira abanyabya ya kiriso yaradupfiriye ngo umwana wayo ikamutanga ku bwacu izabura ite kuduhana nawe byose uyu munsi rero menya yuko inkuru nziza ni uko kirisito ariwe pasika yacu yaratambwe ariko iruta byose yarazutse imbaraga zikuzuka nizo mbaraga imana yasutse mu bizera kugira ngo zihindure ubuzima bwabo ngo ibya kera bishire binjire mu bintu bishya uyu munsi rero mwene data reka pasika mu ubwiro bwayo uyisobanukirwe hanyuma imbaraga zizuka by'uwatambwe hareruruya zikwinjize mu bugingo bushya ibya kera byose bidahe imana icu ubuzima bwawe bikurweho imana ihamagare imana ireme mu buzima bwawe amateka mashya hareruruya ubuzima bwawe bw’ubuzima bwejejwe ubuzima buzima Imana yawe icu pasika nziza kuri twese turakoze mwami tugwaye icyubahiro kuri kirisito pasika yacu yatambwe kugira ngo duhabwe imbabazi ndetse twinjire mu bugingo bushya ubugingo buzira icyaha ubugingo bwejeshwe reka mwami ubwirwa pasika bwishurirwe benshi mu isi yacu ya none komeza guhenebera mu mwijima w'ibyaha umwijima wa Satani imbabazi zawe zikwire hose mu izina rya yesu amen ukeneye kurushaho gusobanukirwa urifuza inama waduhamagara kuri zeru karindwi mirongo inani na kane makumyabiri na gatandatu cumi n'umunani zeru zeru ndetse na zeru karindwi mirongo inani n'umunani mirongo ine na gatandatu zeru zeru mirongo itanu na gatanu cyangwa ukatwandikira kuri fo arubazi biteyi akadomo neti